mihanda sarwana na chushi za manga turu yumbuzimo usakujesa ururembo nanje kubaye kaze mwese wakomeje kudutega matwi imana ibaho umugisha tugarutse kuri ya gahunda twari twatangiye muri ya magambo meza yuzuye impanuro nyinshi ndetse no kwitwararika gutangaje igihe tuganira n'umuremyi w'isi n'ijuru uyu munsi tujye kuganira kuri bya bisubizo by'amasengesho nari nabakumbuje ubushize ibisubizo by'amasengesho ubusanzwe biza ari bitatu hari yego hakabana oya ndetse nategereza mujye kubigezweho na mwene so Ndahimana Pascal reka twiregize imana dusenge uruwera uruwera Nebe yawe gusko n'ishimwe rya Abisirayeli uhabwe icyubahiro akakanya wonje kuduha amahirwe kongera kuvuga izina ryawe wonje kuduha amahirwe kongera kuganira nawe ijuru rimanukire kwihesha icyubahiro ibidasobanutse mu mibereho yacu bisobanurwe n'ijuru kubuntu mu izina rya Yesu amena bese ibisubizo by'amasengesho ikibanza ni iki twese twagisubiriza rimwe tukavuga ngo ni yego Ijuru risubiza yego iyo usenga yujuje ibi bikurikira kuba ari umunyabyaha wihana kuba yubaha imana akayitinya kandi agaragaza gushikama no gushyira mu bikorwa umucyo yamenye yusenga usaba imana gisubizo cyakukanya wawujuje ibindi bimaze gusoma umuntu utubaha imana ntishobora kumva ibyo ayisaba Yesaya 59 murongo wa mbere haravuga ngo dore ukuboko kuwiteka ni kwaheze no gutwi kwe ni kwapfuye ngo ananirwe gukiza ahubwo gukiranirwa kwacu niko kwatumye imana igenza gute itatwumva gukiranirwa kwacu niko kwatumye kwadutandukanyije n'imana yacu n'ibyaha byacu nibyo biyitera kutwima amaso ikanga no kutwumva mu migani kandi 29 naho harabivuga kuba ibyifuzo bihuye n'ubushake bw'Imana kuba bihuye n'umugambi w'Imana bikabihuye n'umugambi w'inama y'agakiza ya yindi yabayeho utarabaho igakora plan y'ubuzima bwawe Imana yacu yamaze kudutegurira ibyiza Yeremia 29 isomo rizadufasha Isomo tuzagenda turushaho kugenda rigaruka muri ibisubizo by'amasengesho 29 murongo wa 11 hari amagambo avuga ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga ikibazo Uwiteka baza mbese nuramuka uhawe icyo uri musaba ntabwo kizakubera intandaro yo kubura ubugingo warendaga kugeraho wari warateganyirijwe ijuru ntirihangayikishijwe nuko watangiye neza ukazasoza neza ahubwo ijuru rihangayikishijwe nuko wazasoza nabi kandi wari waratangiye neza ngorane z'Imana ku mwana w'umuntu ni ukubura ubugingo buhoraho ntabwo ari uko umuntu yabuze ibyo kurya nta nubwo ari uko bakwirukanye mu ishuri ntabwo ari uko udafite amafaranga ahubwo ingorane z'Imana ni ukuba amaraso y'igiciro yamenwe I Kaluvari yaba yarapfuye ubusa ntubiha agaciro ntabwo ingorane z'Imana ari ukuri imfubyi ukaba utagira ababyeyi bose oya kuba nta babyeyi ufite mu by'ukuri ntacyo wakwireguza kuko hari ababifite ababyeyi urusha imibereho ntabuze None se nibangahe bagiye kwibagi nibangahuze bicaye iwabo kandi bafite ababyeyi bombi nyamara babuze uko babishyurira amashuri kandi bitwa ko bafite ababyeyi hari ababana n'ubumuga hari n'abatakaje ingingo bari gukoresha babandi bafite ababyeyi kandi bakabishyura kibazo imana ifite ingorana imana ifite ntabwo ari uko ushobora kuba udafite ababyeyi rwose urwitwazo na ruke hoya
ingorane imana ifite suko ari kutagiye kwiga none se ntabwo zibagiye kwiga bakarangiza amashuri bakaminuza uyu munsi bakabirirwa basabiriza 500 yo kugura gafanta ndetse na byaba ngombwa akaba yanagusaba ngo agusure musangire cyangwa se we wanamuguriza nkuwo se igiye yataye cyamumariye iki kuko mu buzima busanzwe uyitwaga intiti waruzi ko umuntu aba umukene agatindahara igifaransa n'icyongereza yize bikakama nje wabona arababonye kandi n'ubu bazakomeza kwiyongera bene abo bantu bateye agahinda barababaje amaherezo yabo y'ubuzima bwabo ni ugusara kwiyahura kuribwa n'imbwa akayuda isikariyoti muri babandi 12 niwe wari intiti ariko namugura wapfuye muraruzi none se wowe icyo uri gusaba imana ni iki shyira ubwenge kugihe usubize agatima impembero wongere wibaze ese uri gusaba imana iki mbese uri gusaba imana guharanira kweza ubugingo bwawe nyamara washaka ware kuri biremwa ahubwo kare ukifatira uwagenze gute wabiremye muri yisi hari afite amaguru yombi n'amaboko yombi atanyunyutse ndetse ugasanga n'amaso yabo abona neza ariko ugasanga ibyo byose ntacyo bibamariye ntabuzi hari ubwo usanga bitwa ko bafite ingingo zose ari abagaragu babandi twebwe dufata nk'abatuzuye twebwe dufata nk'ababana n'ubumuga ahubwo ugasanga n'abashoferi babo n'ababasunika n'ababacururiza n'ababakorera kumugara kubi cyangwa se kugira ikibazo kibi n'ukugira ikibazo hehe mu bwongo bene abo njye narababonye kandi bazanakomeza kwiyongera ndetse no mu gihugu cyacu baruzuye suko utarafata diplome mu ntoki zawe shuti mukundwa mbere y'ijuru ntabwo kuba udafite diplome ari urwitwazo habe na gato none se turabona abazifite ariko zitigeze zigira icyo zibamarira afite diplome lisanse PhD ariko ntacyo bigenze gute bimumariye ugasanga ahora yambaye inkweto imwe ahora mu ishati imwe ndetse rimwe na rimwe inkweto ugasanga yarahengamye kubera kwirirwa zenguruka tsindagira umuhanda ajya kudepoza ahantu ajya gusaba akazi kwibuka ko iyo twinginga imana kuduha cyangwa se kudukorera ibinyuranye n'ubushake bwayo tuba tutabizi imana ntiyoshywa nibibi byacu ngo igendere ku marangamutima y'intekerezo zacu oya shuti mukundwa nushyira icyifuzo cyawe imbere y'imana ukabona iguhaye igisubizo utashakaga ndetse utanifuzaga uzakire ibyo ubonye ushima kandi useka maze ubwire uwo munyacyubahiro giheranyije uti mbabarira kuko nagucumuyeho ntabizi Yeremiya 29 wa murongo twasomye uravuga ngo erega nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma niko Uwiteka avuga ndifuza ko wabusobanukiwe neza n'iki gisubizo cyitwa Niki gisubizo cyitwa ngo iki? Oya. Tugiye kuganira ku cyigisho cyifuzo cya kabiri. Cyifuzo cya mbere twarangije ni cyifuzo cyavugaga ngo yego. Ijuru rero twabonye ko rigusubiza ngo yego, iyi byo usaba bigendanye n'ubushake bw'Imana. Ubu uyu munsi tugiye kuganira turakomeza tureba igisubizo cya kabiri ijuru ritanga kivuga ngo oya. Bwa mbere twabonye yego, tugiye gukurikizaho oya. Mbese ni ryari Imana isubiza umwana wayo iyo yisabye ayinginga ikamubwira ngo oya? Biba byagenze gute? Ibyo wasabye byose ntabwo bihawe. Ni ukubera iki? Shuti mukundwa, byagenda gute muri wowe wamerute? Wakwiyumvute? Wasenga he? Waryute? Wakwitwarute? Wakwambarute? Mbese wararute? Uramutse usabye ibyo usaba byose Imana igahita ibiguha nk'uko ubisabye.
gusubiza gongera usubiza mana ndagusaba etage igahita yigwa mana ndagusaba velvet igahita yigwa mana ndagusaba amafaranga menshi igahita yagwa cyagenda gute aho imibereho wabaho ntiyaba igayishije igatukisha izina ry'Imana nishura zingahe wasengiye kujya mu rugendo ndetse ukanapanga ugafata ibintu byose ukabishyira ahantu hamwe ugapanga ugafata igikapu ndetse ukagenda ukajya muri arete nuko rimwe na rimwe ukanahasanga abantu bahagaze bo bishakira rifuti imodoka yaza igatwara bari futi wowe ugasigara watashye wiciraguraho watashye warakaye watashye uri gutuka abantu ku babyeyi babo watashye wumva wataye ibyiringiro watashye umujinya ari wose ariko ibuka neza ugeze mu nzira maze wari uri kwivovota ukumva itangazo kuri radio no kuri televiziyo rivuga ko ya modoka yakoze agisida abantu bamwe bapfuye abandi ari inkomere z'indembe ziri kwa muganga mbese aho wibutse gushima uzanje wibuka ufukame usaba Imana imbabazi kuko waruri mucumura utabise mbese muri ako kanya wibuka gushima Imana ko ikongereye indi minsi yo kubaho Imana ifite umugambi ku buzima bwawe kandi Imana ifite urutonde rw'ubuzima bwawe nibizakubaho ibikubaho byose iyo yabibonye imbere nta na kimwe kitungura ahubwo jya wibuka gushima Imana imenyera iherezo ryacu mu itangiriro kandi ikibabaje nuko wanze kuyiringira ahubwo ngo utega amatwi umva iki kubwira mu Baroma igice cya 8 umurongo wa 28 aravuga ngo kandi tuzi yuko kubakunda Imana ibitubaho byose bifatanyiriza hamwe kutuzanira ibyiza Yeremiya 29 umurongo wa 11 iratubwira iti erega nzibyo nibwira nzabagirira na mahoro si bibi kugira ngo mbareme umutima w'ibyo muzabona hanyuma nubona Imana iguhaye uburyo ikaguha igisubizo cyitwa oya byaba byiza utegereje uramutse uri umubyeyi maze umwana wawe w'imyaka 2 ukambakamba akakwaka cyangwa se akagusaba urwembe aho warumuha kubera ko uzi neza ko nafata ruriya rwembe ari buhite arufata rushyire mu kanwa narangiza kurushyira mu kanwa ruhita rumucura ururimi ahita bikirage iby'iteka ryose uzakorera umwana wawe uzahita umubwira ngo oya ntabwo uzarumuha nashaka azarire yiyahure ntabwo uzarumuha kubera ko wubona ingaruka aramutse afite ubushobozi akakubaza icyo warumwimiye wasubiza ngo iki mbese wamubwira ikibazo uko kimeze wahita umubwira uti mwana wanjye nzibyo nibwira nzakugirira na mahoro si bibi humura ndagukunda ibyo nkora byose nta wundi mvunikira ni wowe winyobora rero kugukorera ibyo utazi kuko njyewe nzi icyo nshaka kugukorera twari dukwiriye gushimira ko dufite umubyeyi ukiranuka uturebera imbere akamenya ibizatugirira nabi akabiturinda mbere y'igihe oya y'Imana yacu ikunda kutubera umuti urura cyane ariko uwo muti ni uba efikase kundwara turwaye nuwemera urakira ariko nuwanga ugende wifire kuko uwishe mu buzima bwacu ntabwo ajyaririrwa ijuru risubiza ngo umwana wayo ngo oya iyo Imana inama yagakiza Imana data ndetse n'Imana umwana biyicaye bakareba umushinga wa depoje bakareba proje yawe bakareba nuko ushaka kugeraho no kuvuga ngo ibyo usaba cyangwa imishinga uteganya mu gihe kizaza iyo bihabanye n'ubushake bw'Imana icyo gihe igisubizo kiza kikubwira ngo oya nushaka wiyahure cyangwa usare Yesu arabaza ati Matayo gice cya 7 umurongo wa 9 mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasabye umutsima
maze akamuha ibuye. Mbese muri mwe hari umuntu umwana we yasabye ifi maze akamuha inzoka? None se ko muzi guha abana banyu ibyiza, Data wo mu ijuru azabaha ibyiza bingana iki? Igihe uhawe igisubizo cya oya, ugasaba akazi ijuru riti oya, ugasaba uwo muzabana igisubizo kiti oya, ugasaba urubyaro igisubizo kiti oya, ugasaba gukira uburwayi igisubizo kiti oya, ugasaba inzu igisubizo kiti oya, ugasaba imodoka igisubizo kikaza kivuga ngo oya, wirakara kwa mu gihe gito uzabona impamvu yatumye ijuru ritagusubiza ibyo wasabye. Kandi wowe ubwawe uzaba umutangabuhamya, ubishimire Imana mu iteraniro ry'abera. Aho niho rero haturutse ijambo ngo imanga y'Imana iruta ikigarama cy'ijisho. Kuko akeshi ikinyura ijisho burya kiba gifite inenge. Ukwiriye kubanza ugashishoza rero, ngaho ibaze nawe kubisubizo wagiye uhabwa kuri oya, warangiza ukarakara. Ngo Yesu yarakeneye imbaraga zase, yatabaje ijuru ishuro eshatu. Mana, niba bishoboka iki gikombe kindenge. Mana, niba bishoboka iki gikombe kigenze gute kindenge. Yashubijwe ngo iki? Yashubijwe ngo oya. Kubera ko iyo aza gusubizwa yego, ntabwo umwana w'umuntu yari gucungurwa. Niba Imana yarashubije umwana wayo ngo oya, kuri wowe byacura iki? Niba ukeneye kuguma gukurikirana ibi byigisho, ukabwo ushaka kuguma kubireba, ndakurarikira gukora subscribe. Kuko ubutaha tuzareba igisubizo cya gatatu cyitwa ngo tegereza, tegereza. Yo iza ite? Tubonye igisubizo cyitwa yego, tubona n'igisubizo cyitwa oya. Impamvu tubihabwa. Shuti mukundwa, ndakwinginze, ntugahubuke, ntugahangane, ca bugufi utegereze. Ahubwo usaba uvuga uti Data wo mu ijuru, ibyo ushaka bibe nk'uko ushaka. Reka dusenge. Uri Imana nziza, uri Imana nzima, waravuze biraba, utegetse birakomera, uhabwa icyubahiro. Iyo tugusabye ubasha kutwumva, utubashije guca bugufi ku birenge byawe, utubashije kuguha icyubahiro kigukwiye, none n'iteka ryose, kubona mu izina rya Yesu. Amen. Chakora uze baringa bose wiguma kunambuka, ushize umwuka wanjye anura kaniwe.